abagiye bavuga ngo katolike angilikane anabatiste literiye kariviniste metodiste adventiste tour de garde branham abo bose wundi barandika ngo association sabite lucrative ariko mu byukuri amazina yazanwe na association abite lucrative nuba ngo ni imiryango iharanira inyungu izo mpambo bahinduye amazina ngo batajyana inyungu torero niki torero nindi nabantu bake cyangwa umubumbe mu kigiriki bivuga ku ijambo ekklesia tuzi ko hariho amatorero menshi ari itorero ry'igihugu ari itorero ry'intore ry'ababyinnyi akabaho n'itorero noneho utweretse ry'abantu ngo bahamagawe bakurwa mu isi kugira ngo bakorere Imana urabitandukanye ute kugira ngo abantu babyumve neza ese amadini n'amatorero aho hari imiri itandukanye nyina nizi ko ndo bari kuvuga amadini gusa batongiye ngo amatorero itorero ritandukanye n'idini kuko itorero muri definition ni ubugingo k'idini rya Islam idini rya Judaisme idini rya Hinduisme idini rya Buddha idini rya Zoroastrianisme ayo madini kirimo kanuni za kanisa kirakindongoza aho watwerekaga yuko abantu bose bafite ibyo bitabo bafite ibindi bintu bashyizeho bidahuje n'ikijambo ry'Imana ivuga wabisa madini ni gute uhinduye ukabugaragaza ko atari amadini ahubwo ari itorero ntabwo mpinduye nuko abenshi biyita itorero ntibakora iby'itorero ahubwo ritegeka umuburanamu kweho buranamu yavuga ko nta kindi yaba ari gukurikira none ashaka kwerekana ko Branham ari umuhuza w'Imana nabo iyo temera Joseph Smith uri umumormo ntabwo avuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero ngo bakwemerere muni ni Adamu wa gatatu waje gusimbura Kristo nka Adamu wa kabiri Adamu wa mbere niwo mu ngo bya Eden uwo muni rero yise Adamu wa gatatu avuga ko gucungurwa kubonerwa muri we ariko akavuga Yesu nuko bavuga ngo Maria ni umubyeyi w'Imana ashobora kudusabira nk'abanyabyaha ngo kuri ubu n'igihe tuzapfira none tukababarirwa muri Maria kandi bibiri byanditswe byera bitavuga ko muri Maria tubabarirwa kuko bashize handi mategeko Kristo adatanga izo mpamvu ngo idini gatolika ntibavuge ngo itorero gatolika kuko bashizeho kubabarirwa muri Maria kandi bakavuga ko gutsindishirizwa n'amasakramento byemewe kandi bakavuga ko umuntu wapfuye bashobora kumusabira akagira yinduka kuri batagihumeka ubwo bashize handi mabwiriza Yesu atemera uradutandukanyize gute none ayo matorero yitirirwa abantu bayatangije ni itorero rya Kristo Yesu Kristo aja mu juru ntabwo yasize izina yasize itorero abashizeho gatolika abashizeho riteriye abashizeho kalvinisme abashizeho angilikane abashizeho metodiste abashizeho batiste abashizeho adventiste abashizeho ADPR abashizeho tour de garde de Sio abo bose ni ibihimba ni ikosa ryabaye bari gukomeza kwitwa itorero batitwa amatorero batitwa amatorero itorero none rikaba rimwe rya Kristo Yesu bakagira ibitekerezo bitandukanye bungurana ariko ntibavuge ngo njyewe ndi ADPR njyewe ndi angilikane njyewe ndi metodiste njyewe ndi katolike njyewe ndi riteriye njyewe ndi batiste njyewe ndi anabatiste njyewe ubugingo rero nicyo cari ingenzi abantu bari babatijwe mu mwuka wera bafite ubugingo icyo gushiraho ngo sepake icyo gushiraho ngo angilikane cazanwe n'indi mu buryo gukora umushinga ufasha bamwe ariko nto cazanwe n'impuhezo kugira ngo nyabyaha bakizwe babona ubugingo buhoraho aba bantu burababwira iki niko bigishijwe ku itorero ndavuga ingingo ya mbere itorero ni iki ingingo ya kabiri amazina yahawe abayoboke b'itorero ingingo ya gatatu amazina yitirirwa itorero ingingo ya kane ndavuga ku mirimo ikorwa mu itorero ingingo ya gatanu ndavuga ku buzima bwa by'itorero ingingo ya gatandatu ndavuga ku mihango y'itorero ingingo ya karindwi ndavuga ku mutungo w'itorero economy n'abadivantisi baba kwarabizera ariko bakemera kuba abakristo mu buryo buhishwe gute iyo muvuga ngo twe turabera twe turaba kristo twe turabahamya twe turabizera twe turaba inzira ya Yesu twe turubwoko bw'Imana twe turi ishanga ryera turi umukumbi wa Kristo aha rero niho hantu hari ikibazo gikomeye cyane abantu bakwirinde kwiga bakamenya umushatsi kutubwira ngo kuba aba bantu bagiye bashinga andi macaci yabo bakayita amazina ibi bintu birindwi ntabwo bishobora kuba bamo ntabwo bishoboka kandi bigize karindwi k'Imana niko karindwi k'Imana wa mwuzuro ubwo kuvuga ngo abo bose nta mwuzuro w'Imana uhari nta mwuzuro iyo hatari gukundana pemerana kwakirana gukomezanya kwigishanya guhugurana guhumurizanya ntabwo riba ryuzuye Tabo Mami Yesi
twongeye kukwifuriza amahoro y'Imana shuti mukundwa muvandimwe ubana natwe kurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV ishakiro y'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana kubwa neza kandi habwo umugisha n'Imana kubwo gufata akanya kawe ugakurikira ubutumwa tugenda tukugezaho bitambuka kuri icano. Turasuhuza rero mwebwe mwese mudukurikira muri hano mu gihugu cy'u Rwanda, turasuhuza bari mu bihugu byacu by'abaturanyi, duhereye ku baturanyi bacu b'Abarundi, dusa nkaho duhuje neza ururimi rw'Ikinyarwanda nubwo bituzuye neza ariko dusa nkaho turi kumwe kandi tubyumvikanaho. Turasuhuza aba TZD, turasuhuza abakongomani, abarigoma mwese mukurikira Iron TV mujya mudusuhuza turababona. Turasuhuza abantu mwese mudukurikira muri mu nkambi ya Kigeme, turabasuhuje cyane, arabagiye batubwira ko mudukurikira, Imana ibahe umugisha. Hanyuma turasuhuza mwese abari mu bihugu bitandukanye bya Afrika, abari Aziya, abari mu Burayi, abari muri Amerika ndetse no muri Oceania, mwese ku migabane igize isi mufata umwanya mugakurikira ubutumwa bwiza buri gutambuka kuri Iron TV, muhabwe umugisha n'Imana, mugubwe neza, mubonere koko kw'Imana mu butumwa bwiza mwumva. Turashimira buri wese kandi turasaba kugira ngo mudufashe kwamamaza ubwami bw'Imana n'ubundi mwohereza bene data hirya no hino ubutumwa bwiza mubashiringira ku marinki muba mwabonye. Hanyuma turagarutse mu kiganiro cyacu uyu munsi na Pastor Mazibirego. Ngira ngo murabizi ko tumaze ibisi turimo kwiga ku bintu 10 bigize doctrine cyangwa se inyigisho shingiro dukwiriye kugenderaho kugira ngo tubashe guhagarara tutanyeganyezwa n'imiraba n'imiyaga y'imyigishirize yose ipfuye tugenda tubona haba mu bantu ku biti byabo ndetse no mu madini amwe namwe atandukanye n'amatorero. Niyo mpamvu turi kwigiza inyigisho kugira ngo buri wese abashe gukomera amenye uburyo arwana n'uwarwana nawe. Reka twakire Pasteur kugira ngo agusuhuze adufashe gusenga Imana ibane natwe. Ni Pasteur Mpazibirego Pierre, Imana ibahe umugisha kubwo gukurikirana ikiganiro dutanga cya buri munsi kugira ngo dusangize inyigisho bagenzi bacu badukurikira. Murakoze. Pasteur murakomeye? Turakomeye, Imana iracyaturinze. Mu biganiro turi gutanga harimo ibibazo byinshi abantu bagenda bandika, turashaka kugira ngo dutegure undi munsi wo kugira ngo dusubize ibibazo by'abantu byose bagiye babaza kuri buri kiganiro, kuko harimo ibibazo byinshi, hari n'abaca inbox bakatwandikira. Rero turizeza abadukurikiye ko tugiye gutegura gutangira kugenda dusubiza bimwe mu bibazo bagiye babaza. Hanyuma mudusengere kugira ngo Imana ibane natwe. Mana data twese uri mu ijuru, turi imbere yawe, tugiye gukomeza kuganira amagambo yawe nkuko bisanzwe, kandi baravuze ngo abana b'abantu ntabwo bazatungwa n'imitsima gusa, ahubwo bazatungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Turi imbere yawe nkuko dukomeje kubikora, abatwumva hirya no hino mu bihugu bitandukanye mu mahanga yose bafashwe n'ijambo ryawe kandi bahindurwe naryo, kandi icy'ingenzi wishimira ni uko baje kubisangiza abandi kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare mu mahanga yose, kugira ngo abantu bose bitirirwe izina ry'Uwiteka, mu izina rya Yesu, amena. Uyu munsi turagarutse ku ribyabi ni 10 bigize doctrine, harya passe nibihe? Icya mbere twavuze ko hari icyigisho cyerekeye ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera, nico twise bibliologie. Icya kabiri rero ni théologie, ikiganiro ku Mana. Icya gatatu twacise christologie, ikiganiro kuri Yesu Kristo. Icya kane ni ku mwuka wera, twavuze kuri pneumatologie. Icya gatanu twavuze kuba marayika, aricyo twise angelologie. Icya gatandatu ni ku muntu bita anthropologie. Icya karindwi ni ku cyaha, twise hamartologie. Icya munane ni agakiza, duherutse kuganiraho bisobanura ngo soteriologie. None icya cyenda tugiye gukomeza ni itorero, bisobanura ngo ekleziyoloji. Icya cumi giheruka ni iminsi y'imperuka, ariyo eskatoloji. Murakoze kudukurikira. Uyu munsi tugiye ku cya kangahe harya noneho? Tugeze ku cya cyenda, itorero ekleziyoloji. Tugeze ku cyitwa itorero. Pasi, ndashaka ahantu tuhicara tukavugaho gatoya. Itorero ni iki? Itorero ni indi? Itorero
n'abantu bake cyangwa umubumbe mu kigiriki bivuye ku ijambo ecclesia. Ecclesia bisobanura ngo ek bisobanura ngo hanze, nono kaleo bisobanura ngo guhamagara. Babantu bake bahamagawe agatoranywa mu bisi kugira ngo baje iruhande bakorera Imana nibo bita itorero. Pase tuzi ko hariho amatorero menshi, hari itorero ry'igihugu, hari itorero ry'intore ry'ababyinnyi. Uradutandukanyiriza hehe n'itorero ry'igihugu? Hano iwacu mu Rwanda turarifite urubyiruko, tukagira itorero ry'ababyinnyi nk'aba babyinnyi bacu intore z'igihugu, hakabaho n'itorero noneho utweretse ry'abantu ngo bahamagawe bakorwa mu isi kugira ngo bakorere Imana. Urabitandukanya ute kugira ngo abantu babyumve neza? Hari mu byakozwe n'intumwa karindwi utangire ku murongo wa 37 na 38 havuga ngo Mose niwe waragiye itorero ry'Abisirayeli mu butayu. Bisobanura ngo iyo ari itorero ritari itorero rya Kristo baryandika n'inyuguti nto. Bandika i nto yonyine. Amatorero y'igihugu rero bandika i nto n'itorero ryo mu butayu. Iyo ari itorero ry'inyuguti nto aba ari asamble. Ariko hari itorero rya Kristo ari ryo mubiri we, ni ryo itorero na majisikire i. None pase nukuvuga kugeza kakanya, kugeza uyu munsi tuzi neza ko hariho icyo bita amadini n'amatorero. Ndashaka kugira ngo untandukanyirize iri jambo kuko abantu benshi bakunda kubivuga, njya numva n'ubuyobozi bwacu bugiye ariko bavuga ngo amadini n'amatorero, ndetse n'abayobozi bacu bo mu madini atandukanye nuko bavuga ngo amadini n'amatorero. Ese amadini n'amatorero aho harimo ine itandukaniro? Ngira nizi ko ndabari kuvuga amadini gusa batongeyeho ngo amatorero. Itorero ritandukanye n'idini. Kuko itorero muri definisiyo ni ubugingo, nuvuga ngo Kristo Yesu niwe mutwe w'itorero. Ariko iyo byinjiye mu madini, ni amategeko cyangwa amabwiriza abantu bategura abaha umurongo wo gushaka Imana. Nuvuga ngo mu dini nk'idini rya Isilamu, idini rya Judayisime, idini rya Hinduyisime, idini rya Buda, idini rya Zoroastrianisime, ayo madini adafite Kristo nk'umuhuza w'Imana n'abantu niyo bita amadini. Naho itorero niyo Kristo ari umuhuza w'Imana n'abantu, akaba ariwe mutwe w'itorero. Kuko abisilamu ntihembera ko Yesu ariwe mutwe w'idini ryabo. Ababuda ntawemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo. Abajidayisime ntawemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo. Noneho abazoroastrianisime n'abahinduyisime ntibemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo. Ariko itorero Kristo niwe mutwe w'itorero, natwe tukaba umubiri we. None ubwo ushatse kutubwira ko aya madini yose yemera Yesu amatorero? Ubwo nicyo ushaka kuvuga, kuko turi bugaruke aho wagiye ugaragaza idini ryari ryo werekana n'ibyo bintu byari byo. Ushaka kutubwira ngo ayo yose yandi utavuze kuko uvuze isilamu, ngira ngo mu Rwanda isilamu cyane niyo tuzi. Ntabwo uratubwira niba arayandi ahari atemera Yesu. Ubwo andi yose yemera Yesu ntabwo ari amadini, ni amatorero. Andi yose yemera Yesu yose akemera ko Yesu Kristo ari umuhuza w'Imana nabo, kandi bakemera ko Kristo ari umutwe w'itorero nabo bakaba umubiri we, iryo ni itorero rya Kristo, niryo ryitwa itorero. Ubushize wagiye utwigisha utwereka ikibazo kiri muri ayo yose, kugeza ubwo wahise ngo ni amakominote, urangije ugaragaza noneho n'ibibazo bafite birebana na cya gitabo kirimo kanuni za kanisa kiriya cy'indongozi, aho watwerekaga yuko abantu bose bafite ibyo bitabo bafite ibindi bintu bashyizeho bidahuje n'ikijambo ry'Imana ivuga, wabise amadini. Ni gute uhinduye ukaba ugaragaza ko atari amadini ahubwo ari itorero? Ntabwo mpinduye, ni uko abenshi biyita itorero ntibakora iby'itorero ahubwo ritegeka. Bagakora iby'idini ariko bitwa itorero, bakemera Yesu ariko ntibakore ibyo Kristo yemera, nicyo nashaka kuvuga. None ubwo rero wabita amatorero, wabita itorero cyangwa wabita idini? Iyo barangije kwiha amabwiriza bakavuga ko bashobora kugera ku Mana ari uko bakoze ingingo runaka z'amabwiriza bihaye, ntibemere ko baragera ku Mana kuko bizeye Kristo nk'umuhuza w'Imana n'abantu. Icyo gihe bavanga idini n'itorero, bakanga guhakana Yesu
ariko bagashiramwo ingingo zakagombye kuba mu dini iyo bashatse amabwiriza iyo guha abantu bakurikiza kugira ngo bashake Imana. Ariko itorero ryo nubugingo Imana niyo yatwihishuriye buri Yesu Kristo. Noneho rero natwe twemera ko turi umubiri wa Kristo nka Kristo n'umutwe w'itorero akaba umuhuza wacu n'Imana. Ariko abandi bavuga Yesu Kristo ariko bakongera bakiha amabwiriza y'iruhande y'idini bakayabangikiranya noneho n'itorero. Nubwo twabyita ngo twabyita ko ari itorero ryavanze n'idini se. Icyo gihe bo biyita itorero. Ariko iyo hari amabwiriza bihaye yitwa mahame. Icyo gihe babihindura kidini noneho. Wowe byahindutse idini. Byahindutse idini. Pastor yango udutandukanyirize kuko iri jambo nigeze kuryumva rivuga aho uvuga ngo ntabwo hariho amatorero ahubwo ari itorero. Dutandukanyirize amatorero tweretse yaba abantu bose ni itorero rya Kristo. Itorero rya Kristo navuze ko ari itorero ry'abizera bemera Kristo nk'umuhuza w'Imana nabo. Noneho rero ibyo ibisabwa byo biri mu byanditswe byeri bya Kristo bagomba kugenderaho nibyo tugiye gutangira turagera turatangirira kuko tugiye kw'igitorero by'ukuri. Noneho rero babandi biha amabwiriza bihaye akubwira ati udakoze ikindi wabo mu Kristo, udakoze ikindi wabo mu Kristo, udakoze ikindi wabo mu Kristo. Nibyo hari imbuto zisabwa n'abakristo abizeye Imana kwizera kubyara imbuto ariko ntabwo ari imbuto zitegetswe n'abantu. Hari icyo nifuzaga ko dusobanura ntabwo ndacyumva neza. Icyo nifuzaga ko dusobanura ni iki? Twize ku kintu cyitwa itorero n'amatorero. Nicyo dutangiye kwiga. Dutandukanyirize amatorero n'itorero. Amatorero iyo bavuga ngo amatorero yiyitirira Kristo ariko afite umuntu yitwa fondatere umuhimbyi w'iryo torero bagaragaza ko afite ububasha bwo kubahuza n'Imana. Ngiye kubaha urugero. Umuburanamu kweho buranamu yavuga ko nta kindi yaba ari gukurikira. None ashaka kwerekana ko buranamu ari umuhuza w'Imana nabo. Bakavuga Yesu mu mubatizo ngo tuzabatiza mu izina rya Yesu ariko bakavuga ati na buranamu nawe utamwemera ntushobora kubona ubugingo. Iryo ni uduto n'amatorerayo. Noneho rero nk'aba Mormo bavuga ko utemera Yosefu Smith nk'umuhanuzi umwe kuko bemera ko ngo hari isezerano rya gatatu nuba isezerano risha n'irya kera akaba n'irindi isezerano rya kabiri naryo risha. Iyo utemera Yosefu Smith uri umumormo ntabwo wavuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero ngo bakwemerere. Ayo ni amatorero. Noneho tuje kuba munisti. Muni ni Adamu wa gatatu waje gusimbura Kristo nka Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere ni uwo mu ngo bya Edeni. Uwo muni rero Adamu wa gatatu yise Adamu wa gatatu avuga ko gucungurwa kubonerwa muri we ariko akavuga Yesu. Turabona ko hariho amatorero menshi ya Gikristo ariko akagira umuhuza w'Imana n'abantu. Aho niho ushaka kugira ngo tumenye duhereye kuri kiza gatulika yego tukaza kuri Anglican tukaza ku yandi matorero yose ya Giprotestani yose kuki byiswe byinshi kandi watweretse ku itorero rimwe ari rya Kristo. Ni ukuvuga ngo itorero ni rimwe ariko imyumvire y'abantu uko bumva Imana kuratandukana. Tuvuge igituma bavuga ngo Gatulika ni idini ni iki? Nuko bavuga ngo Mariya ni umubyeyi w'Imana ashobora kudusabira nk'abanyabyaha ngo kuri ubu n'igihe tuzapfira none tukababarirwa muri Mariya. Kandi Bibiliya ibyanditswe byera bitavuga ko muri Mariya tubabarirwa. Muri Bibiliya bavuga ukuvuka kwa Yesu avuka ku mwari Mariya ariko ntibavuga ko agomba kudusabira ngo twihane noneho Mariya tubabarire. Nizo mpamvu kuko bashize handi mategeko Kristo adatanga. Nizo mpamvu ngo idini Gatulika ntibavuge ngo itorero Gatulika iyo idashyiraho aya mabwiriza rikamya rikabana Kristo gusa nk'umuhuza w'Imana nabo gusa bakavuga ko muri Kristo arimo tubabarirwa gusa kuko bababarirwa no muri Mariya bakababarirwa.
bari kuryita itorero ariko kuko bashizeho kubabarirwa muri Maria kandi bakavuga ko gutsindishirizwa n'amasakramento byemewe kandi bakavuga ko umuntu wapfuye bashobora kumusabira akagira yinduka kuri batagihumeka ubwo bashize handi mabwiriza Yesu atemera ubwo bikaba bihindutse idibi none se pase tufate aya matorero yandi ngenda hita matorero kuko nubundi niko biyita niko biyita kubera iki hagaruka ijambo amatorero atwetse itorero rimwe aka niko ushaka kumenya iyo baza kugira itorero rimwe ridafite umuntu ngaba afite irye irya Kristo ni rimwe nicyo ushaka ko tugusha abatemera irya Kristo nibo bitwa amatorero ariko irya Kristo iyo ni rimwe none itandukaniro wadutandukanyiriza idini itorero rya Kristo n'amatorero yanga tubona wumva ngo ni itorero rya kanaka itorero rya kanaka ya kadima itorero rya kanaka zone temple rya kanaka ADPR ryatangijwe na kanaka Restoration Church yatangijwe na kanaka ukumva byiswa amatorero kandi bose bavuga ngo ni Kristo niwe mutwe w'itorero uradutandukanyiza gute noneho ayo matorero yitirirwa abantu bayatangije ni itorero rya Kristo Yesu Kristo aja mwijuru ntabwo yasize izina yasize itorero abashizeho gaturika abashizeho riteriye abashizeho karivinisibe abashizeho angirikane abashizeho metodiste abashizeho batiste abashizeho adventiste abashizeho ADPR abashizeho tour de garde de Sion abo bose ni ibihimbano nibyo mpabwo navuze nti iyo bibaye bityo bihinduka amashirahamwe ubushize noneho rero bari kukomeza ni ikosa ryabaye bari kukomeza kwitwa itorero batitwa amatorero itorero noneho rikaba rimwe rya Kristo Yesu bakagira ibitekerezo bitandukanye bungurana ariko ntibavuge ngo njyewe ndi ADPR njyewe ndi angirikane njyewe ndi metodiste njyewe ndi katolike njyewe ndi riterie njyewe ndi batise njyewe ndi anabatise njyewe aho niho byatumye bavuga ngo hari amatorero byazanywe n'abantu ntabwo ari Kristo wasize amatorero Kristo yasize itorero izo mpamvu ariyo ngiye kuvuga rimeze rite aha none turaza gusoza tureba ikibazo kiriho kubera ko haje byahindutse amatorero kandi ari itorero voilà. Ibi turaza kubisorezaho kuko ni ikibazo gikomeye ngiyewe mfite kandi siye genyine hari abantu benshi bafite ikibazo kuko ni ibitorero rya Kristo ari rimwe ariko bikaba byarahindutse amatorero kandi bose bakavuga ngo ni Kristo niwe mutwe wabo aho hari ikibazo gikomeye hari ikibazo kuko Kristo ni umutwe w'itorero rimwe ntabwo ari umutwe w'amatorero noneho rero abagiye bavuga ngo katolike angirikane anabatiste riterie kariviniste metodiste adventiste tour de garde Branham abo bose navuze ubushize ko kubera amakoperative abaharanira inyungu ubundi barandika ngo association sabite lucrative ariko mu byukuri amazina yazanwe na association abite lucrative muba ngo ni imiryango iharanira inyungu izo mpambo bahinduye amazina ngo batajyana inyungu kwaze ikibazo kubera icyubundi iyo batita ayo mazina ngo biyita ayo mazina wenda ukajya wenda ukabavuga ngo itorero ryibunaka rya Kristo wenda tuvuge ngo itorero rya Kristo riri mu Rwanda itorero rya Kristo riri mu Burundi rikorera mu Burundi ego itorero rya Kristo rikorana na nibite ngo amazina ya naye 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 sibi byari kuba byiza kuko byari kuba byiza cyane itorero rya karere ryo riremewe kuko abakorera Kigali si bakorera icangu nkuko wumva itorero rya Efeso ry'isimuruna ni isimuruna bitewe n'ahantu riri gukorera ibyo biremewe ariko ryitwa itorero rimwe rya Kristo nukuvuga ngo guhindura bakita amazina ni inyungu zindi bashakaga ni inyungu zitari z'ubugingo metodiste ntabwo ari ubugingo bwatumye byitwa ko angirikane ntabwo ari iby'ubugingo ADPR adventiste batiste riterie ntabwo ari ubugingo byatumye bashaka ayo mazina ahubwo kwari nko kugira ngo kurema amacakubiri hagati muri iryo torero ahubwo nibyo byazanye amacakubiri agaragaza ko ari bo bari mukuru ubu niba hari ikintu turi guhora cyo gitukomereye kuri mwebwe kandi ngishumwe muri igisha cyane buriya hari abantu nabonye
barwana intambara ndee kumera nka jihadi y'abasilamu abadivantiste abadivantiste ngo muri kubasenya muvuga ibitari byo nk'ikiganiro cy'ubushize wowe watanze cyakindi twize kuvuga ku badivantiste uvuga ku isabato bagiye bavuga ngo wagaragaza hehe ahana intumwa zateranaga ku cyumweru icyakabiri ngo kucyubeshya ngo Yesu yaviye isabato kuburyo bahita bagufata nk'umuntu w'umwana utazi nibyo oya natanze umurongo wa bibiliya wahumetswe n'Imana navuze ko Yesu yaziruye isabato mvuga umurongo ntabwo rero kandi navuze ko Yesu yategetse abantu gukora ku isabato atari ugukiza nahindongera wige gukora ku isabato iki naravuze ngo Yesu yategetse warukize ngo ikorere uburiri wigendere kumukiza ibyo nibyo bavuga ariko kumubwira ngo yikorere ni ikindi aho rero ntibahemera avuga ngo numurimo mwiza Yesu yarakoze kandi yarakoze kumukiza ariko umubwira ngo gende uragaruka kubushikiriza abatisize nyine iyo bibabyo basa ndashaka kutuza kwikingenzi cyari kirangiye ico kwikorera uburiri ndicari ngombwa ari no kwirirwa aho akabujana isabatisize ariko Yesu we kuko ari we wari waje kuzirura yaraziruye ndashaka kutuza kuri kiganiro wa 5:17 tuzagikora kiri cyonyine kubera ko bo ndeka mvuge nti nabwo wabemeza kuko ntibishoboka ahubwo ni ukugira ngo abantu bo bajye bajonjora bumve ukuri kuri muri ibyo bintu kuko umuntu wamaze gufatwa koko n'umwuka wa rya zina ry'idini nkuko wavuze ngo si ubugingo bashakaga ahubwo bari bafite izindi nyungu bivuye ngo n'ubutumwa bumwe bagiye bavuga nuko babaga berekeza ku birebana n'inyungu zabo ubwo rero umuntu babyaje ubwo butumwa ntago apfa kumuvana mu mwuka wa mwiki ikibazo nyine dufite nuko nusobanura ibyanditswe byera asobanura ibishigikira community ahise si cyose ndi kuvuga nyine kuko ikibazo gihari tuvuge umuntu ntarakizwa wowe umubwirije ubutumwa kandi ubutumwa umubwirije bwerekejwe n'umwuka ukurimo w'inyungu zindushaka usa nkaho ugaragaza ko ari wowe uri mu murongo wa nyawo w'ukuri uriya muntu rero kuko ari ibyo wamubyaje mu butumwa bwiza nakura azarwana ya jihad yerekana ko ari idini asengera muri ryo ry'ukuri kuko nibyo yavukiyemo kutemerana rero nizo mpamvu bitwa amatorero kandi buri wese yita itorero urumva rero ni ikibazo kutemerana ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye aha turaza gusoreza ku ngaruka tubona ziriho kubizera bari muri ayo madini ndetse nabamwe nabantu bagiye batangiza ayo madini ingaruka zishobora kuzababaho kubera ko base nya ibi ntago ndabyumva kuna abantu bitwa ngo Yesu niwe mutwe w'itorero ngo ryabo nabandi ngo ni umutwe w'itorero ngo ryabo ese Yesu yagabanjwemo ibice Paulo niwe wabibwiye abakorinto iyo badashira mu izina bakava bati turi itorero yes nta kibazo kuko Paulo abibwira abakorinto turi itorero rya Kristo rikorera Remera turi itorero rya Kristo rikorera Igoma turi itorero rya Kristo rikorera Kampala ryari kubitorero urumva Paulo niwe wabwiye abakorinto nabo ati mbese Kristo yagabanijwemo Paulo niwe wabwiye abakorinto ubwo muri ya macakubiri bari bagize bavuga ngo turabakore bamwe ngo turaba Kefa abandi turaba Apollo abandi turaba Paulo ariko Paulo arabwira ati ese mu izina rya Paulo nimwe mwabatirijwe koko ese Kristo aragabye yagabanijwemo ibice none urumva rero uwo mwuka niwo wuzuye hirya no hino bitewe n'inyungu abantu bashinze aya matorero bitewe n'inyungu baharanira bashaka tekereza rero umuntu babyaje ubwo butumwa nawe azakura yumva ko aho hantu ariho hazima byanga byakunda mu minsi yashize zize guhangana n'umuntu arimo kunyandikira ari kuvuga ngo amadini yose nako ng'amatorero yose yarayobye ngo bitewe nuko babatiza mu butatu Imana Data twese n'umwana umwuka wera ngo ubundi tugomba kugendera ku ntumwa ngo intumwa zabatizaga mu izina rya Yesu gusa none twebwe tubatiza ngo mu izina rya Data twese n'umwana umwuka wera mwese mwarayobye mugaruka ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi mita numva ko ari umuburanama urumva yaduciriye witeka yaciriye witeka abantu bose babatiza mu butatu ariko yasomye nabi ibyakoze ni nk'umunane kuva ku murongo wa 14 kugeza kuri 21 havuga ko intumwa z'igihe Samaria zasanze barabatijwe mu izina rya Yesu bidahagije barabaza mbese mwarabatijwe aravuga ngo twabatijwe mu izina rya Yesu gusa
nuko ngo barambika biganza babatizwa mu mwuka wera biba kugira ngo bizuzure kuko bari bamaze guhamagarwa n'Imana rero Bibiliya ntabwo ivuga ko abantu babatiza mu izina rya Yesu oya aha none utwinjire rero ugiye kudusobanurira itorero torero rya Kristo ko tubonye ko ari hamatorero turashaka kugira ngo none usobanurire itorero rya Kristo hari uburyo abantu bumvamo itorero bitewe n'ahantu bavukiye n'impamvu bavuga ngo twebwe ngabo kwa kanaka bakumva ni icyubahiro kuko basengera mu itorero ryo kwa kanaka uzwi ukirangirire twebwe turabo mu itorero ryo kwa ryibunaka n'ukumva ni ikibazo yitwa ngo itorero ryitwa gutya na gutya pasi wowe itorero uryumva ute itorero rya Kristo dusobanura itorero ibyakoze ri ntuma 13 aravuga ngo mu itorero ryo muri Antiokia hariho abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba na Simoni bitwaga Nigeru icyo dushaka kumenya ngo ni mu itoro rikorera Antiokia nkuko bavuga ngo mu itoro rikorera Igoma mu itoro rikorera Kigali turabyemera ariko se park nizindi nyungu bifuzaga zitari ubugingo ku itoro ryari hagije kugira ngo ritange ubugingo kandi Yesu yari size ryuzuye ubugingo rero nico cari ingenzi abantu bari babatijwe mu mwuka wera bafite ubugingo ico gushiraho ngo sepake ico gushiraho ngo angirikane cazanwe n'indi mu buryo gukora umushinga ufasha bamwe ariko nto cazanwe n'impuhwe zo kugira ngo abanyabyaha bakizwe babone ubugingo buhoraho no kuvuga ngo ni inyungu bari bishakiye abashize hamazina ni ikindi bari bashaka kugeraho ntabwo zari impuhwe z'abanyabyaha ngo bahinduke bazabone ubugingo ahubwo ni nko kuvuga ngo uwadufasha twabyatugeraho bite binyuriye tugomba none kwiyandikisha tukamenywa inzira ikaboneka yo kwakiriraho inkunga n'imfashanyo ubundi umugambi wo kwitwa sepake umugambi wo kwitwa angirikani umugambi wo batiste ni inzira y'imfashanyo ariko ntabwo ari inzira y'ubugingo kuko nuwitwa itororo yakizwa atiswe batiste turagira ngo urutandukanyirize itorero mu bwinshi n'itorero ku muntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ku itorero ni rimwe twebwe abera turi ingingo z'umubiri wa Kristo Kristo ni umutwe w'itorero abera bose bakaba ingingo z'umubiri za ngingo zafatanya akaba ari zitwa itorero rimwe noneho buri wese akaba urugingo rw'itorero akaba urugingo rwa mugenzi we noneho kuko hari inshingano turavugaho zo tubwiye gukora ukuboko kugakora inshingano yako ukuguru kugakora iyako ugutwi kugakora iyako ujisho rigakora iryako ariko ziri ku mubiri umwe ariyo torero hari abantu benshi bazi neza ko itorero ari ukuba muhuriye mu rusengero muri benshi kuba muri babiri cyangwa batatu cyangwa umwe bakumva ko ritarabitorero icyo urakivuga iki oya Yesu Kristo yaravuze ngo aho babiri bari cyangwa batatu bari bahuje umutima nzaba ndi kumwe nawe itorero ritangira kuri babiri nizo mpamvu cy'igicucu cy'ukuri kwari kugiye kuzahishurwa ryabanje guhanurwa mu ngo bya Edeni havuga itorero mu buryo buhishwe kira gitambo cyo kuba gitungo kugira ngo Imana ibone umwambaro wa Adamu na Eva buriya cyari gitambo cy'itorero ryari rigizwe na Adamu na Eva Kristo ari umutambyi waryo akiri mu nzira ya Melikisedeki noneho rero ryatororiza kugaragara ku nkuge ya Noa ryari itorero riza kugaragara ku muhamagaro wa Aburahamu ryari itorero nibwo rije gusohora ku Bisirayeli mu butayu ryari itorero rya Mose nkuko ijambo ry'Imana itubwira mu byakozwe n'intumwa hano karindwi umurongo wa 38:7 haravuga ngo Mose uwo niwe wabwiye Abisirayeli ati Imana izabahagurukiriza umuhanuzi uvuye muri bene wanyu umeze nkanje kandi Mose niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi wa Sinayi nuvuga ngo cyari igicucu cy'itorero cy'ukuri kwari kugiye kuzahishurwa ryo torero dufitiye umunsi wa none ariko ryari iteraniro nizo mpamvu ni torero mu byakozwe n'intumwa abanditse na minisikuri ariko mu byakoze n'intumwa ibice hariya
cumi na bitatu na makumyabiri banditse na majisitire kuko ari ryo Kristo yitangiye akabambwa. Ni kuvuga ngo kugeza gakanya ikintu ni cyane nifuzaga ko abantu bamenya nuko abantu benshi uzasanga ari abantu badakunda gusenga batari kumwe n'abantu benshi. Icyo ni cyambere. Cya kabiri, hari abandi badakunda gusoma Bibiliya ngo ayisoma ruko yateranye mu rusengero rurimo abantu benshi ngo bari gucuranga abona abantu benshi kumva ngo yasomye nibwo bimuryohera. Hakaba abandi utakumvisha yuko ashobora gufata umwanya agasenge wenyine ku giti cye, aho yamara isaha asenga cyangwa wenda mu buzima bwe ajya asenga wenyine akumva ntibishoboka, ku buryo yumva ko itorero rya Kristo mu mbaraga zaryo ari ukuba muri kumwe muri abantu benshi. Aba bantu burababwira iki? Niko bigishijwe ku itorero. Ndavuga ingingo ya mbere, itorero ni iki? Ingingo ya kabiri, amazina yahawe abayoboke b'itorero. Ingingo ya gatatu, amazina yitirirwa itorero. Ingingo ya kane, ndavuga ku mirimo ikorwa mu itorero. Ingingo ya gatanu, ndavuga ku buzima bw'abanyitorero. Ingingo ya gatandatu, ndavuga ku mihango y'itorero. Ingingo ya karindwi, ndavuga ku mutungo w'itorero, economy. Ndavuga umutungo kamere, mvuge no ku cacumi amaturu. Niko nateguye kugira ngo mbwire abantu itorero by'ukuri. Duhere ku cyambere. Itorero ni umubumbe w'abantu bake batoranijwe mu mahanga yose kugira ngo baje iruhande gukorera Imana. None rya toro niyo bita itoro rya Kristo Yesu. Yarahamagaye, aba yahamagaye irabatoranya, imaze kubatoranya ibagira umukumbi wayo, ibakura none mu banyabyaha kugira ngo witirirwe izina rye, bakore noneho bavuye mu banyabyaha baje hanze yabo kugira ngo bakore umurimo w'Imana no kuba ku bwami bwa Kristo. Itorero rero nuwo mubumbe w'abantu bake bahamagaye kuva mu bisi kugira ngo baje iruhande bakorere Imana buba ku bwami bwayo. Ingingo ya kabiri rero, turaganira ku mazina yahawe abayoboke b'itorero. Abayoboke b'itorero babita abakristo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 11 murongo wa 26, abayoboke b'itorero babita abakristo. Noneho Abafilipi igice cya 2:14 babita abavandimwe cyangwa bene se. Ni ku ngingo ya kabiri, amazina y'itorero. Amazina y'abayoboke b'itorero irya mbere ni abakristo. Byanditswe mu byakoze n'intumwa ibice 11:26. Muri Abafilipi igice cya 2:14 n'Abakolosayi 4:15 babita abavandimwe, ariko muri Bibiliya bakoresheje ngo ni bene se. Abene se. Noneho rero hariya mu byakoze n'intumwa ibice 9:1-2 bavuga ko arabi nzira y'Imana. Alabi nzira y'Imana, abagana inzira y'Imana. Urebye noneho hariya muri Petero ya mbere igice cya mbere umurongo wa 13 kugeza kwa 16 babita bera. Noneho rero hariya mu Bagalati igice cya 6:10 babita bizera. Usonye Petero ya mbere 2:9 babita abatambyi b'ubwami, bakongera bakabita ngo ni ishanga ryera. Ubwo ruvuga ngo aya ni amazina atandukanye y'abantu bagiye bahitamo bavuga twe turi abakristo, twe turi abizera, twe turi bahamya. Itangiriro igice cya byakoze mu gice cya 8 havuga ko turi abahamya. Abahamya rero bakavuga ko ari abahamya ariko ko atari abakristo. N'abadivantisi baba ko ari abizera ariko bakemera kuba abakristo mu buryo buhishwe. Gute bavuga ko turi abizera nk'uko Abagalatiya havuga ibice 6:10?
mugire neza abantu bose ngo ariko cyane cyane abinzu yabizera bakavuga ati twe turabizera aba pantekote ravuga ati turaba kristo nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Antiochia niho habaye bwa mbere abagana Yesu ko babita abakristo kubera iki abadivantiste bitabizera ariko abagaturika bakitabera yangane gatoyi hanyuma kwitwa abakristo bakaba babyemera mu buryo buhishe nuko iyo barebye aho bateraniye baravuga ngo ngahari yahabizera bari ntabwo bakunda kuvuga ngo bari abakristo abapantekote bateranira baravuga ngo hari aho abakristo bari abagaturika aho bateraniye baravuga ngo ngahari yahabera bari bitwa bera abatemwe de Jehova aho bari bavuga ngo ngabariya abahabya kubera iki abahamya bo batemera ko ari abakristo nizo mpamvu uwitwa Charles Taze Russell uwo atangije ako gace cyangwa iryo shami yavuze ko nta torero rishobora kwemerwa ritarimo Charles Taze Russell none uko kugira undi muhuza w'Imana n'abantu bigatuma badashaka ko Kristo agaragara wese ariko ntibavuge ko bamwanga ariko bakabivuga ariko ntibabeko nizo mpamvu bivuze ngo mwaba Kristo mwe muri kugana aba Yehova ntibitaba wabazuti kuki mutemeye ko murabwira ati twe turabahamya ntabwo mwemera Kristo singo tuzabisira mu butaha vatari kibazo ni kibazo gikomeye aba batisase aba batiste bitwa abizera nuguvuga ngo kuko ubu Kristo bwabo kuba umwana w'Imana babirebera ku mubatizo w'amazi nizo mpamvu haje ngo batiste hariho n'aba anabatiste akaba n'aba batiste anabatiste bwo kubera ikibise ngo anabatiste anabatiste ni abavuga ko umuntu yabatijwe ataragera ku myaka yo kwatura agomba kongera kubatizwa bavutse cya gihe Luther amaze kuva mu gatulika kandi abana abantu bari barabatijwe benshi ari impinja nuko aravuga ati wa wundi wabatijwe atabasha kwihana atabasha kumenya ataramenya icyaha yongera abatizwe iyo groupe rero abaprosso bose ntibayishigikira none uravuga ngo abayishigikiye ntabwo ari ababatise ubwo naba anabatiste none se ababatise bemeye kubatiza n'abana bato abatise ntibemera kubatiza n'abana bato ariko hari ingingo batagiye bahuriraho okay bamwe bagiye bagira ingingo hakaba izo bahuriyeho n'izo badahuriyeho ariko aba batiste bose bemera ko umuntu wabatijwe ari umwana yongera kubatizwa none pasi ko numva utwo tuzina twose bagenda badukura muri biriya kubera iki kandi badahuza byose nizo mpamvu Pawulo yavuze ngo mbese Kristo aragabanije ni ibice agabwa mu ibice ndashaka kugira iyo muvuga ngo twe turabera twe turaba Kristo twe turabahamya twe turabizera twe turaba inzira ya Yesu twebe turi ubwoko bw'Imana twe turi ishanga ryera twe turi umukumbi wa Kristo abo ibyo byose biri muri umugeni wa Kristo yego na warimu none se faze aha rero niho hantu hari ikibazo gikomeye cyane abantu bakwirinde kwiga bakamenya iki kintu imbere y'Imana kimeze giti ikindi ese asi wana none kandi hari ubuyobe bukomeye ko abantu bagira umurongo umwe muri birabemera ariko undi muntu yazana undi murongo bakawakana bakasanga barurwanya kataru kuri kandi yose ari mirongo muri bibiri none sitoro nani rya mbere bivuga mu Wakorinto ba mbere twanavuzeho Petero yarabwirizaga na Barinaba akabwiriza na Apolo akabwiriza na Paulo akabwiriza na Yesu Kristo yarabwirije bamwe bakavuga bati twe turaba aba Paulo abandi bati turaba aba Kefa Petero abandi bati turaba aba Apolo abandi tuti aba Barinaba abandi twe turaba ba Kristo Paulo asanga rero bari muri izo mpaka avati nedede no twese turaba Kristo nta wa Paulo uriho nta wa Apolo uriho nta wa Kefa uriho kuko ntawe twigeze tubatiza mu izina rya Apolo nta no twigeze tubatiza mu izina rya Paulo nta no twese tubatiza mu izina rya Kefa twese twabatizwe mu izina rimwe rya Kristo muvuge ngo twese turaba Kristo aha tugaruka kuri iri jambo nari nkubajije jambo rikomeye kugeza kakanya abantu benshi bakunda gupingana bitewe
no kuba batumvikana ku mirongo yo muri bibiliya bamwe biyise abageni ba Kristo kandi iyo ni jambo ri muri bibiliya abandi biyise abahamya kandi iyo ni muri bibiliya abandi nabizere abandi na abakristo ni muri abandi na bavandimwe riraha kubera iki badahuza ko yose ari amagambo yo muri bibiliya ngo bavuge ati aya magambo yose ari muri bibiliya ahubwo twese duhurize hamwe okay tunayemere yose akuri ko nashakaga mbumu Kristo mbumu hamya mbumwizera aho rero ni ushaka kutugaruka kuko ari na bimwe mu bintu bituma nanone abantu batemerana mu ijambo ry'Imana nkabanazana ijambo rivuga ngo ariko baruzi ko bibiliya ivuga abahamya ati oya nje nemera umugeni nemera umugeni by'abahamya nge simbyemera warayobye nanye ntuvone nawe warayobye abandi bati turi ubwoko bw'Imana paso uruma tari kibazo gikomeye ayo magambo yose kari muri bibiliya tukaba ari meza yemera yose kandi akaba ari meza ndagira ngo udutandukanyirize ubuyobe buri muri uko gutandukanya amagambo kuba iri jambo ryo muri bibiliya wuvuze nange nkaba ndivuze utaryemeranyaho kandi twese tuyemera kari muri bibiliya yego ubuyobe buri mawo icyakabiri utwereke inyungu zo kuba ayo magambo yose nayemera nk'ukuri nagize aho mbogamira kuko ijambo nafashe mu mutwe ryonyine nakubwiye ko umuhamya temera kwa umukristo nicyo ndi kukubwira ni satani wabizanye ngo azana amacakubiri mu itoro rya Kristo ndetse rizabure n'ubugingo aha urumva icyo kibazo none se niba mvuze ngo ndi umwizera kuki utanyemera nanje navuga ngo ndi umuhamya ukanyemera nundi yavuga ati ndi umwera ukemera navuga nti ndundi mu bwoko bw'Imana mu kwari byo ko nta kinyoma kirimo kuki umuntu avuga ati wasengeye muri methodiste yewewe ni ikibazo wehe uri umudivantiste none uja gusengera muri ADPR wavuye mu bizera uja mu bakristo undati wavuye mu bahamya uja mu bakristo kuki batakwishima batubwo wasengeye mu bera ukaba wasengeye mu bahamya ukaba wasengeye mu bwoko bw'Imana ukaba wasengeye mu bizera ni byiza ni byiza ni dogutirimi kuko hari ikintu nagiye mbona kibuyobe mu bantu bavuga ngo ni abakozi b'Imana umuntu akaba yaza akigisha ati Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo undeje akaba ari yaje avuga ati Yesu ni umuzabibu none bagahita bapfa icyo bagapfa bakaba bahura ati oya Yesu ni umuzabibu ukuri oya Yesu ni inzira ati Yesu ni inzira kandi none wo mwese ayo magambo ari muri bibiliya kandi Yesu ni ubugingo ni inzira ni umuzabibu kubera icyo ayo magambo ngiyewe ntaye ni umungeri mwiza ariko uzi ko ari toro gitwa umungeri mwiza kubera iki ndabizira hano urarize rivuga ko ritemera ko ndiryemera ko methodiste ari itorero bati itoro rikwiye kwitwa umungeri mwiza none nkavuga ni kubera iki ayo magambo yose cyangwa ayo mazina yose ntayemera kuvuga ni yose ndayemera ni ukuri ni ijambo ry'Imana nawe wemera yo nkubwiye niba ko kari muri bibiliya tuvuge twese turi umwe umushumba mwiza umungeri mwiza umwizera umwera ubwoko bw'Imana byose ni ijambo ry'Imana kuki mu bipfa si kibazo uti nagiraga ngusengera mu badivantage toya twebwe turi mu mungeri mwiza tora nabize nibara nabize ako bege kibazo kiriho bege umwanzi w'umugome e satani ni mubi basi uzi ko abantu benshi bazarimba kabaza icyo kintu Pawulo abwira none se niba urwana kubera bakwatsa izina ry'ubuhabya baguhaye iry'ubukristo ukarwana bakwita iry'uwera uri umukristo ukarwana urumva atari ukurimbuka gutebutse ahubwo kwagendereye itorero Pawulo niwe wabwiye abakore hariya ari gusoza Yesu yabwiye ngo noneho mumaze kubonekwaho icyaha none burumvi urumva abitwa ngo ni itorero badafite icyaha gikomeye kibarimo abo ntacho bari bakwiriye gupfa ahubwo kubona umuntu ateranira mubera uri umukristo bakaguhagarika cyangwa bakagushakira ibihano kandi uwera ari we bavuga uti hari ubwoko bw'Imana ritoro ryitwa peuple de Dieu rirahari wa muti niyo umuntu ateranira bati byararangiye baraguye uri muri peuple de Dieu wasi mu gaturika yi abera yi byararangiye kwagiye kuka nakakabiri waruriho ndi kuka kabiri
itorero na inamazina navugaga navuze ngo abayoboke bitorero bitwa abakristo nibyo bitwa bera nibyo bitwa bizera nibyo bitwa uboko bw'Imana nibyo bitwa abatambyi b'ubwami nibyo bitwa ishanga ryera nibyo bitwa b'inzira ya Yesu nibyo nta kibazo gihari n'umugeni wa Kristo nyine nibyo ariko sinzi impamvu nyine babipfa ariko nashaka kubabwira ngo ayo mazina yose nuko abahamya ego ni ukuri turabahamya turabizera turabera turi ubwoko bw'Imana turi ishanga ryera turaba inzira ya Yesu nta kibazo gihe ahubwo icyo navuga kuri two tuntu yaba nageraga ku muntu akambwira akambwira rimwe muri ayo mazina ntago yise bone yo uri mugenzi wanje n'ukuri ko turi umwe uzi ko burya no wonder bagatagura uri mu bwoko bw'Imana ntabwo narimbizi nagira ngo uri wacu noze paze ko tubonye ayo mazina kandi noneho yarayo muri Bibiliya twabonye n'ayandi noneho biyise ibyo ni ibiki ayo bise yo navuze ko zari inyungu bashakaga yo ntarayi inyungu nayo ubujije hari amazina y'ubujije akaba nayi inyungu nuko ngo amazina atandukanye abantu yo muri Bibiliya bwo nubujije nubujije ariko ari ayo bise yo atarayi muri Bibiliya yo ni inyungu urumva rero satari ni umugomero rwose ni mubi none ubwo uwo kambwira ngo urabona bizagenda gute Kristo naza ariko hari umuntu uri muri ADPR ata akemera kubamo ariko adafishije urufatiro kuri ADPR adashize ni urufatiro ku izina rimwe muri ayo muri bibiri bamubwira abaturi umukristo uti nta ndiwe pe uruwera se ati ndiwe urumungeri urumungeri mwiza ati ndimo kuko umungeri mwiza ni Yesu urumwizera se ati ndiwe urubwoko bw'Imana se ndiwe urumuhamya se ati ndiwe hari uwemera ibyo none se pase uyu nguyu ubyemera byose uko ayo mazina ari muri bibiri yego nuri yavuga ati ngiye ni kamwe njonjoye umuntu uhagaze mu gakiza neza uhagaze neza ubyemera byose kuko ni uwemera ijambo ry'Imana muri ntuza integralite yaryo byose yes none ubwo uriya yarayobyiriye urufashe kamwe akereye kwigisha ubujije bukomeye cyane akereye kwigishwa ikibazo ntaga byemera ntabwo abyemera kuko yayobejwe cyangwa wenda harubishigikira kuko ari byo yahereweho inkunga iryo zina ariko ari mu buyobe niba umuntu yakwemera ko ari umukristo ntiyemere ko ari umuhamya yaba ari mu buyobe ndacyemera ko ari umuhamya atakwemera ko ari umukristo nawe yaba ari mu buyobe ayo ni amazina rero yahawe abayoboke b'itorero nuko rwose yose ni amazina ari muri bibiri ni meza noneho rero ingingo ya gatatu turaganira amazina y'itorero ubwaryo amazina y'itorero ubwabyo so bya Efeso igice cya 4 murongo wa 12 itorero ryitwa ryita umubiri wa Kristo Petero ya mbere igice cya 2 murongo wa 5 itorero ryita inzu y'umwuka Abakorinto ba mbere 3 murongo wa 16 urusengero rw'Imana urusengero rw'Imana inzu y'Imana noneho rero abakorinto ba mbere 3:9 umurima w'Imana ayo mazina ni amazina yitirirwa itorero uvuze uti hari iremera hariho umurima w'Imana ubwo nuba ngo naho barahasengera hariya se ni inzu y'Imana barahasengera hariya se ni umubiri wa Kristo barahasengera ayo mazina akaba yemewe kuyita itorero kandi ubwo uri kuvuga mu bwinshi ariko numwe birahagije byitwa nawe uri umubiri wa umwe wa Kristo nditorero nitorero ndi umukristo ndi umukristo ndi umuhamya ubwo ndi urugingo rw'umubiri wa Kristo Yesu Kristo ni umutwe nje nka bugutwe niyo mpamvu iryo zina ryitwa nanjye ndagitwa ndi umuhamya aba ni abavandimwe biremewe pe ubwo ni ukuvuga ngo uri kwerekana iby'abantu bapfa kandi batari bakwiriye kubipfa biturutse mu bujiji bakeneye kwigishwa iyo ni ya gatatu amazina y'itorero tuze ku itorero ryitwa umurima w'Imana aka mbere wavuze ngo iki navuze definisiyo itorero ni iki aka kabiri mvuga amazina y'abayoboke turangije iya gatatu tugeze no ku mazina y'itorero nyakuri niyo twari turi kuvugaho mvuga ku itorero ari umurima w'Imana vuga ku itorero ari inzu y'Imana
vuga ko itorero ari inzu y'umwuka vuga ko itorero ari umubiri wa Kristo twagiye kukakane rero none twagiye kukakane turavuga ubuzima bw'itorero ubuzima bw'itorero ubuzima bw'itorero ese abakiri abantu bitwa abakristo cyangwa bitwa abahamya cyangwa bitwa bera nkuko tubivuga babana bati bana naho ngaho aba byakoze n'intumwa kabiri 40 kugeza kuri 43 havuga ubuzima bw'abakristo uko bakwiriye kubaho abizera bitwa abakristo bakitwa n'abizera bakwiriye kubaho bati bakwiriye gusenga bakwiriye gusangira ijambo ry'Imana bakwiriye gusangira ibyo kurya ibitungo ntihagira umuntu uburara undi yarariye kandi ari umubiri umwe kuko urutoke rushonje umubiri wagubwa nabi kandi iyo umuntu umwe ashonje ni nk'urutoke rurwaye umubiri we urwaye ugutwi ugubwa nabi nizo mpamva amaguru n'amaboko n'amaso bitari kwe kwemera kwizuru ribabara iyo abantu barya abandi bakaburara ni nkuko ukuguru n'ukuboko n'ijisho n'ugutwi byakwishimira kwizuru ribabara kandi izuru ribabaye byafekta ya myanya yindi sigaye y'umubiri ngiye toro ry'ukuri nuko umukristo agira kaga akakaba ka bose yakena bose bakakena bakaba bakenye yakira bose bagakira bakabakize none yakena bakarwanya bwa bukene bose yakira bagasangira bwa bukire bose kuko gutwi yo kumeze neza ijisho ritameze neza mu byukuri na kwa gutwi nta kunezerwa waruzi ko ushobora kurwara ijisho ntusinzire kandi udasinziye ntabwo urwara ijisho gusa urwara n'umutwe kandi umutwe wawe nawe ni urugingo rw'umubiri wa Kristo none zangingo iyo zitababaranye abari ikibazo hagati ya zangingo ubwazo none se igitsina cya fa ukishima ntabwo bishoboka iyo umusore yarongwa akabikiremba arishima ahubwo n'umubabaro ukomeye ashobora kuvuga ntibibaho ni ukuvuga ngo ntabwo ari igitsina cyabaye ikiremba gusa n'ukuboko kubwo kwabaye ikiremba n'ijisho naryo ryabaye ikiremba n'ugutwi kwabaye ikiremba ari igitsina gusa yaziganira akagubwa neza ariko kuko ari umubiri wose uba afekte iyo urugingo rumwe rwarwaye nizo mpamvu ingingo zose zari kwiye kwishimira ko zose ziba nzima haba hari ururwaye zazi ingingo zikarufa zikaruvuza niko n'umukristo mu itorero amera iyo yakira inyigisho z'ibinyoma byari bikwiriye kubabaza abakristo bose yaba yaburaye bikababaza abakristo bose yaba yabuze icyo kwambara bikababaza abakristo bose yaba yabuze icyo kunywa bikababaza abakristo bose ubwo ni ubuzima bw'itorero ubuzima bw'itorero yabataje gusenga bakamushaka yabadaheruka guterana bakamushaka yabadahari bakabura amahoro kuko kadigo ni indwara ifata urutoki ntabwo usinzira kandi udasinziye bibaza umutwe bikayafekta n'umutima kandi ari akagingo kamwe karwaye umubiri wose rero wari kwiye kurwanya kanigo y'urutoki umukristo yasiba mukashaka impamvu umukristo ataza mu masengesho mukarishaka impamvu timuvuge ngo twasenze turi benshi nta kibazo abari umubiri warwaye urutoke ntabwo umubiri warwara urutoke ngo ubiyoberwe itorero ry'ukuri ntabwo umubiri warwara urutoke ngo ubiyoberwe nta mubiri warwara ijisho ngo ubiyoberwe nta mubiri warwara ugutwi ngo ubiyoberwe kuki umukristo amara amezi atatu adaterana ntibabimenye kuki umukristo ajya mu bitaro abandi bakristo ntibabimenye bakumva inkuru gusa ku radiyo ko yashinguye umuntu cyangwa yapfuye ni ukuvuga ngo ntotwujuje noneho itorero ry'ukuri basi tugiye kugaruka tureba neza imibereho y'itorero muri Kristo Yesu yego ubuzima bw'itorero kuko ahantu turi ni ahantu numvise hakomeye cyane kandi hagize itorero koko nicyo kigaragaza ko ari itorero kuko nyine urugingo rwose rwababaye izindi ngingo zibabarana narwo mbere yuko dukomereza dushaka ko tuzasubukura ikindi kiganiro kuko tugeze ahantu numva uri kuvuga nkumva nanarira
turebe itorero kuri kwi kubaho n'ukuntu ngo ibintu byapfuye byangitse buri wese ari nyamwigendaho mu buzima bw'umubiri ubwo rubago amaboko yatandukanye n'amaguru cye yararangiye amaboko yavuye ku mubiri ugutwi kwaragiye izuru ndirikibaho ntabwo bikiri ku mubiri umwe wa Kristo ntabwo wakwiyumangajya nakubwiye ko nivunja udasinzira kandi riri mu nono niyo mpamvu nta mwuka wera ntabwo dushobora guhabwa umwuka wera bikimeze gutya ntabwo byashoboka impamvu abantu bakutuza bakajya muri ya misozi gushakira y'Imana umwuka wera bakaba barawubuze narahebye ahubwo bagatura indi myuka ngo ni umwuka wera ezoterisme babyita esoterisme uwo mwuka yuvema esoterike ntuhana na amacurabwenge bakurayo reka duse nkaho dusubike ikiganiro hanga ko kibakirekire hanyuma dupanga uburyo tuzasohokura ikindi abantu bungire bige ko twa tugeze ahantu heza ahantu hakwiriye hatuma dusenga Imana ikatwumva hatuma dushobora gusenga dusaba Imana ngo iduhe za mbaraga na wa mwuka tubihabwe nuko abantu baba bafite urukundo koko nuko bakwemera kuba umubiri umwe kabisa bo wadufasha kugira ngo mu gusoza wenda ngira icyo nkubaza ubona ari izihe ngaruka zabayeho ziriho uyu munsi igihe abantu bagendaga bitandukanya bakubaka utundi tuntu bakaduha amazina yatwo ingaruka zikomeye zikomeye nuko ikintu cyitwa karindwi cy'Imana kataboneka muri iryo torero karindwi cy'Imana kagizwe gukundana kwemerana kwakirana gukomezanya kwigishanya guhugurana guhumurizanya iyo ni gahita karindwi cy'Imana iyo abantu rero barangije kwitandukanya ntibabona uko ntibaba bagikundanye icyo ni icyambere ntibaba bagikomejanye kuko batemerana ntibaba bacakirana ntibaba bagihugurana ntibaba cyigishanya ntibaba cyemerana ntibaba gihumurizanya babyita karindwi cy'Imana basi utwo tumwe dusubire utwo tuntu tugize karindwi cy'Imana eh karindwi cy'Imana akambere gukundana Yohana 13 umurongo wa 34 aka kabiri gukomezanya Abaroma 15 umurongo wa 7 gatatu kwigishanya Abakolosayi 3:16 kane kwakirana Abagalatiya 6:2 gatanu kwemerana Abaroma 14:19 gatandatu guhumurizanya Abatesalonike 5:11 karindwi noneho guhugurana Abaheburayo 3:13 umushatsi kutubwira ngo kuba aba bantu bagiye bashinga andi macaci yabo bakayita amazina ibi bintu birindwi ntabwo bishobora kuba bamo ntabwo bishoboka kandi bigize karindwi cy'Imana niko karindwi cy'Imana wa mwuzuro wa mwuzuro ubwo kuvuga ngo abo bose nta mwuzuro w'Imana uhari nta mwuzuro iyo hatari gukundana kwemerana kwakirana gukomezanya kwigishanya guhugurana guhumurizanya ntabwo riba ryuzuye ubwo se paze tubonye ko uyu mwuzuro w'Imana udahari ni iki kizakurikiraho nyuma y'ibyo ikizakurikiraho nuko batazemerwa Yesu nagaruka mu bwiza bwe ku ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wese urushanwa yirinda buri byose ngo hari abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika hari abantu bakora abazi ko bazarimbuka ariko bakarinda ubusugire bw'izina ry'itorero n'inyungu ariko babiyizi narizo mapa aravuze ngo umuntu wese urushanwa yirinda muri byose abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangire ngo ariko twe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika urugumva ko badatekereza kimwe noneho rero turakurikira ntabwo dusa n'abatazaho baje dukubitana ibipfunsi ngo ntabwo dusa n'abahusha tubabaza imibiri yacu tuyikoresha uburetwa kugira ngo ejo tutazabwiriza benshi natwe ku iherezo ry'ibihe tukazaboneka ko tutemewe barabwiriza bakabona abayoboke ariko ku iherezo ry'ibihe hakazaboneka ko batemewe ya urakoze cyane pasi urakoze cyane ndumva wasa nkaho ubwira abantu icyo bakwiye gukora akanyuma wababwira abo bakora iki icyo nagira inama bene data badukurikira ku kiganiro cyacu cy'itorero
nuko mwatahiriza umugozi umwe kuko kwizera kube kumwe umubatizo numwe umwuka numwe umwami numwe imana nimwe nuko abantu bamenya ko bose ari umubiri wa Kristo kandi akaba ari umubiri umwe none buri wese akitwa urugingo rwa mugenzi we ntihagire umugaturika wanga umudive ntihagire umudive wanga umadepere ntihagire umadepere wanga umwangirikane ntihagire umwangirikane wanga umubatiste bose bagatahiriza umugozi umwe kuko kwizera ni kumwe umubatizo numwe umwuka numwe umwami numwe imana nimwe kandi iyo dukorera kandi Yesu nagaruka mu bwiza bwe ntazaza gushikira angirikane cyangwa adepere ubwo azaza gushikira itorero ariwo mugeni wa Kristo Yesu ya mitima yabera iboneka hose ariko imunezeza tutazi rikaba rihishwe ntabwo Yesu azajyana itorero ry'akarere Yesu ntazajyana ikominote ahubwo azajyana imitima yabera yose yamukoreye yamushimishije ntiyazaza gushikira nk'umugeni we niyo nama nabagira mwe kwangana mwe kubipfa mwe guhigana ahubwo mutahirize umugozi umwe nk'ingingo z'umubiri umwe ni pasteur Mpazi Birego Pierre tutange inyigisho kuri channel ya gusenga everyday kandi nimero ya telefone ni 0786696620 0786696620 naho igendanwa ni 0783 4073 0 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
data twese turi mwijuru mu izina rya Yesu tumaze kumva amagambo atuganiriza kumenya itorero. Itorero ni umukumbi w'abera batoranijwe mu magana menshi y'abanyabyaha kugira ngo bakore umurimo w'Imana buba ku bwami bw'Imana. Ndagushimiye mwami ko wemeye ko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu kandi buri wese akaba urugingo rwa mugenzi we. Ndasabira abera batwumva uyu munsi wa none kugira ngo buri wese abyemere. Niba uri ukuboko wemere kugira icyo upfana n'ukuguru, niba uri ugutwi wemere kugira icyo upfana n'izuru, kugira ngo buri wese yemere ko ari urugingo rwa mugezi we, bizaduhesha gukomezanya kandi ibyishimo by'umwe bizaba ibyishimo bya bose, n'umubabaro w'umwe uzaba umubabaro wa bose. None igihe cyo gutabara barwanye ikibarwanya, maze itorero rya Kristo ryubakwe nk'umubiri we, kugira ngo Yesu Kristo naza gushikira umugeni we azasange twiteguye kumusanganira. Mu izina rya Yesu, amena. Reka tubashimire bakundwa kubw'ikiganiro cyiza mwari mukurikiye, kandi Imana idufashe kugira ngo tubitoreze izina rya Kristo. Turabizeza yuko dukomeza gusengerana kandi turabasaba kugira ngo mudufashe gusharinga ubutumwa bwiza hirya no hino, abantu barushaho kumenya ukuri kwa nyako, turebe ko twazaruka ku mujinya ugiye gutera. Ukomeze kugira ibihe byiza, ikiganiro nakagaruka. Ami Yesu nifuza kubimishurira.